Ni kari we, dore we, ushaka kwicara he? Ariko sha, imbwa zihunguye ivumbi zicara ku meza. Wari ugiye kwicara, twashwanye, niwe ugiye kuzana ngo ajye kutwima. Warebye inama mw'uno murenge wa Gasharu wose, usanga uyu uriya mugore ariwe ugomba kutwimura. Warebye ubona ariwe ugomba kutwimura. Okay, kuko ubishaka, patron aza twimure. Noneho ni byiza, abana banjye ngiye kuzambasha kubitaho. Ngiye ku kazi, mveyo nze mbiteho, menye uko biriwe, menye uko baraye. Ntabwo umugore azongera kubamfatana nabi, ariko ndizera azanahinduka, wenda bizagenda biza. Gusa ubundi uriya mugore yahinduwe n'ikira. Gusa Mana ushimwe ko mbasha kugera mu nzu yanjye. Kuba mu ikode byari bimaze kundembya, kuba narigura ibikoresho, kuba byose nabizanye, ndumva ari ibintu ntuje meze neza kabisa. Nzakomeza nkore cyane, nuko umugore aba adashaka kunshyigikira. Ko se ubu ari hehe ngo njye ku kazi, ko amasaha aba ari no kugendara? Sho. Karame baby. Biteze. Ni sawa. Meze neza. None se ko uzanye udukombe? Cyo kunywa icyayi. Yego, ko none se najya ahantu umukozi uri bukizane? Oya, uyu munsi ndashaka kuguha keya. Twimutse hariya hantu mu bukode, ubu turi mu nzu yacu. Ntabwo urahiye se? Ihangane. Ubu turi mu nzu yacu, nta rwaserera, mbese ndishimye kwera. Uranezerewe? Cyane. Ntibisanzwe, ndabona utangiranye impinduka. Ndabona utangiranye impinduka kabisa. Mbese si byo byiza si? Gusa wagitetse rya cyangwa umukozi wagitetse? Oya bebe, nibyo wagitetse pe. Sore. Ntabwo wabishaka. Utangiye kuba uwanjye, ubwo utangiye kwizinda, umenya gutegura icyo ugomba gutegura. Si byo ukunda. Cyangwa byaterwaga nuko wari uri mu ikode? Uhasanga hariya hari n'ibintu bituma ndakara nawe. Ubu nizere ko byarangiye. Gakera. Nahise bebe, manza usome aho utabonye ishya. Dore ubushize wari undoze nawe ko abana babibonye da, nahita nipfira. Iki? Manza usomeho. Kugira ngo Nahise ubushize se wari undoze. Patiri, ibyo nsigaye mbona nawe urabibona? Ndabibona pe. Uzi ko twageze aha ngaha bagahinduka? Nimba ari imihindukire. Gate muri hano? Nari nababuze. Twari twicariye hanze. Bazaniye icyayi. Icyayi ndetse narenze iki? Kiraryoshye koko. Mana yanjye. Kuticara se? Mumeze mute se? Tumeze gute, ntabwo twaramukanye koko. Rega ndi kubona ibintu byaramutse uyu munsi. Ujya udukumbura ariko. Wana ndabakumbura nubwo tuba turi kumwe. Uburyo ki mama muri iyi minsi yahindutse? Mama wanyu sinzi ikintu cyamuteye noneho. Wasanga ari uko twaje mu nzu yacu, ntawamenya. Umva, mama wanyu noneho asigaye ari umuntu mwiza, yabaye umuntu mwiza byahatari. Njyewe wari umutima ndi kwibaza ahantu ari kuwukura. Cyangwa ari kwiyoberanya wenda, kugira ngo nyine urabona nibwo tukimuka n'abaturanyi ntabwo baratumenyera, ashobora kuba nyine wenda ari kugira ngo abaturanyi badahita bumva induru ye. Numutuma akanyobwa ngo ninywere. Hanyuma nagukinyizera. Ese usore ugiye kunyica se? Ariko byikura akaza biteguye. Mbabarira s'il vous plaît, nagukinyizera ku buryo nkuzanira ikintu cyo kunywa ugahita umbwira ngo nari ngiye kukuroga, nari ngiye kubera iki nari kukuroga? Umva nkubwire mugore mwiza. Mbitewe nuko nagutumye icyo kunywa ukashyiramo, abana bagagufata utangiye kugira ibyo ushyiramo kimeretseho we. Reka nkubwire. Ntabwo nanduye cyane. Ahubwo wari guhita unashya. Ariko reka nkubwire. Ipantaro nihinduka karaba karimo da. Oya. Ako si bite? Asuriseriye ibintu uri kuvuga? Are you serious? Mbese kariya kanyobwa nagutumye ko ntibiriya n'ibicaro ugiye gushyiramo abana bagufata. Warambonye se? Ariko abana babi bigoryi nazi ubwenge. Ubundi bari abana bashaka reka bashaka ko mva mu rugo. Ntabwo ukinyizera. Oya babarira. Ntabwo ukinyizera. Ntabwo ukinyizera. Nyine soma. Ndi kukubaza ntukinyizera. Ndakwizera. Kuyo nama yaba unyizera ntabwo umbwiye ngo mbanze nsome ku cyayi. Ndi umugore wawe ariko ndakwizera, niyo mpamvu turi kumwe. Hano ni iwanjye, hano ni urugo rushya, turi mu ikode, inzu urayibona, intebe nziza urazibona, buri kimwe cyose urakibona. Hanyuma byose bitewe n'ibyo wakoze rego ubushize. Ariko ibyo byose ese ubundi ibyo bintu urabizi neza, abo babikubwiye bafite proof. Ruku ngaho mabasi. Mbabarira. Oya buretse. Mbabarira ariko mbabarira nigende. Ngaho nywa akira nywa. None se hari ikintu kirimo? None se uragira ngo nywe kugira ngo bigende bite? Ngaho somaho da. Urimo no kumfata ku ngufu kugira ngo nsome. Urabyanze se? Nyine urimo no kumfata ku ngufu. Nta kibazo ufite. Niba unzaniye icyayi mu gitondo. Njye muzaniye icyayi kubera ko njye ntabwo nari nsutse se. Ntabwo bivuye kuri teremunsi mwese. Ngaho nywa ku cyawe da. Nari nyisutse kugira ngo ntakinywe se. Ngaho nywa ku cyawe, ngaho basi mutubabarire. Kugira ngo wemere ko ntakuroze. Noneho ngeze ku rwego rwo kukuruga. Ngani mutubabarire. Ngeze ku rwego utanyizera nk'umugore wawe ko nshaka kukuruga. Ntabwo ari ibyo nashatse kuvuga, ni ibyo wakoze ubushize. Wirakara. Baby wirakara. Ushatse ku oya wirakara. Sawa. Karakanyuzemo basi turyoherwe. Sibyo ruko. Oya nuhise uko mbona uhisure. Ntabwo nyweye. Ngaho nywa ndabyibuze ugeze nka hano. Akuse nkibine. Nyine kugira ngo ubashe kubyizera ko nashaka kukwica. Nuko mfata. Nuko mfata. Ariko si kuri kwanga ko. Nuko mfata. Akiranywa. Zana ndinywesha mbabarira ntutume isukari yanjye izamuka. Isukari irava mu cyayi. Mbabarira wituma. Wese irava mu cyayi izamukire muri wowe. Naje ku mahoro ntuje nimereye neza. Nari nibyukiye nibanze no kukinywa cihore. Ndeka nyine. Ngaho mvi ruhande n'icyo cyayi kijyane byose jyane. Cyane. Urumva? Cyane. Ubundi uzahinduka ryari? Kimwe cyangwa ukireka. Ariko numva ntimbye umutima mwiza wa Saru nagiye kunyica. Aha. Cyo kwamenya uko ngiye mu kazi. Mama nzi nta muntu atinya nta nubwo biriya byo kwivugisha ngo abantu ngo bamuseka reka reka, ahubwo njyewe uburyo ari kwitwara nka marayika avuga neza adarutse gutukana ego mama bana biratangaje ariko birashimishije pe, nubwo bitangaje ariko biranashimishije. Yaba yaragumye kuriya nongeye kugira umutima ntabwo bimubera kwirakaza. Noneho twumva uru rugo rwaba rubaye paradizo pe, rwaba rubaye paradizo, byaba bigiye kuba byiza mana yanjye. Patrick wowe urabona ibi bintu atari byiza ra? Byaba ari byiza ariko ntabwo byamukundira. Kandi byarakunze. Kunda byarakunze ariko manza ari kwiyoberanya. Reka twizere yuko ariko reka twizere yuko atari ukwiyoberanya. Byibuza byabaye byiza. Ku buryo yakubitiye iminsi irenze ngahe yose atarakubwira. Reba nawe igihe tumaze hano. Igihe tumaze hano nta muntu ari kubwira nabi, noneho nanjye he uzi ko wagira ngo sinkiri umukozi hano, nsigaye narabaye nk'umwana mana yanjye. Ariko biratangaje. Imana biratangaje pe, njye numiwe. Ewana umva ariko bikomeje gutya byaba ari sawa. Yaba yarakubise nk'akumwera ari kuriya mezi akumweru kandi ahubwo wenda byibuza ubuzima bwose. Ubuzima bwose. Ari ukwiyoberanya mu kanya papa yagiye kujya mu kazi. Oya ntabwo byaba ari ukwiyoberanya. Muri kunywa ibyayi. Muri kunywa ibyayi. Yes, wowe urasigaye. Nari ngatangaye. Nta soni mwe muri kunywa ibyayi hano. Iyo minwa yanyu ahubwo wowe aka kanwa kawe nakubwiye ko ngiye kugaca. None se nakugize ute? Ariko gate uranshaka hiki? Nicyo unyifuzaho kimbwire nyiguhe. Ikintu wumva mu mutima wawe ushaka icazwa aho ngaho nawe wikomeze wimagarara hejuru ntumpagarare. Nicyo unyifuzaho. Ariko se mabuja nicyo nyifuzaho. Urashaka kunsenyera, urashaka kumva mw'uru rugo ko nabahaye amahoro kuva twagera aha nkatuza nkabihorera. Niki kintu mucakaho se mabuja koko nta n'ukuri kubona ko icyayi gishyushye? Ubu tumenye icyayi gishyushye basi. Iyo mukongoka kuko ubu sinkibifuza. Ntabwo twifuza. Sinyibakunze. Wowe uri kuvuga iki? We muwo nifuza, we nigeze nanakwifuza. Muwo nifuza we sinigeze nanakwifuza. Nese mabuja nagukoreye icyo ubundi? Ariko gate Patrick wa Kinyendaro we nasone wagiye kubwira sko wanyemba rusatsi we mujya kuvuga ngo nagiye kuroga sko mwari muhari mwarambonye muroga mwarambonye katapfuye yayinyweye katapfuye ntabyo yanyweye ku buryo mugenda mubunze ibi binwa byanyu n'ibi bitwagira ngo muri ibigoryi mwanjegera mwe dore uko musa nagira ngo mbabwire ngo sinari naboroheye ndi kubatwara gake simushaka kumbona uwo ndiwe nanone mushaka mbiyereke yasuranje ya nyayo. Nose hari ikintu twakoze? Nta kintu mwakoze. Sikuzi indura nteyo hari hejuru murayizi. Ariko se mabuja umujinya wowe nagira ngo nkubwire ngo ugiye kumbona wowe nari narakoroheye ndakorohera nka nyoko ariko ndaje umbone nturambona wowe kandi ntugarukeho. Harya ngo ufite mushiki wawe wigize umuvugizi wawe yigize umwavoka yigize umuvugizi yigize iki noneho nturaba ntacyo urabona na gito. Hagarara hamwe mbone, hagarara hamwe dukine, nta soni bigoryi gusa muruzuye mwanjegera mwe. Ibyombo ubona mabuja asigaye byaragoranye ngo mu kanya arabaje atangire kuntera rwa serera ko zaba mabuja. Uri kwivugisha? Oya. Hanyuma hagarara hano amabwiriza mashya kuri wowe. Uri kunyumva? Dore ko uba ufite ibitambaro nk'ibyo mu batwa ibi bitwi byawe biri kumva? Inyanyanya sinzi igihe nkubona utsekera kuko guseka kwawe ntabwo bishamaje. Uri kumva? Sinkeneye kongera kukubona ukoropa umugabo wanjye yicaye muri salo cyangwa ari muri salo aho muzahurira hose ujye ushaka wo mukwepera kuko kukubona uvugana nawe nzahita nkucamo kabiri. Urumva? Nta musore wemerewe kugusura, ntiwemerewe no gutunga telefone. Telefone yawe uri hedeje? Nta telefone ufite? Sinzigire nkubona ufite telefone. Uri kunyumva? Kandi nzongera kubona unywa icyayi kirimo isukari nzahita nkigutwikisha. Uri kunyumva neza? Nese mabuja. Uri kunyumva? Ndimo ndakumva. Nese mabuja umbujije gutunga telefone nta nubwo nzamenya amakuru y'iwacu. Ibyo ntabwo bindeba, ibyo iwanyu ntabwo mbyitayeho aka kanya. Uri kunyumva? Ibyo ureba nibyo mu rugo rwanjye. Burya rero koroheraga turi hariya ego ariko ubu ndi iwanjye nta misega yemerewe kwinjira mu rugo rwanjye uko biboneye nkuko birirwaga binjira hariya nk'ikisi binjira uko biboneye. Aha nta muntu wemerewe kuhinjira. Noneho sasa uzarenga ko amategeko muhanda nibwo uzahita ubona uwundi we, nibwo uzabona mama Gatesi uwundi we wa nyawe. Maze iminsi ndi kuborohera mbatwara gake ariko ubu noneho muraje mumbone nta soni nyenye. Nizere ko ibyo nkubwiye byumvishe. Yego kora vuba ibyo ukora unsange mu nzu iravuba. Kandi sinkubone muri salo uhagarare ku rugi mpamagare. Uri kumva? Ndakumva mabuja. Aha kazi karagwira. Gufungura byari byoroshye, ariko se kumva wagira ngo hari umuntu uri kunsifura. Mana, nanga abantu bansifura. Ubundi ni wowe uri kunsifura? Ngwino nkubwire. Mana yanjye, abantu baba bampamagara. Ubundi nkawe uri kumpamagara umbaza iki? Ese kuguhamagara ni ikibazo? Komera. Wansubije yego. None uri kunshakira iki? Umeze ute se? Meze gutya. Gutya? Eh, gutya. None se witwa nde? Se, nta kindi kintu kikumanuye aho ngaho kikuzamuye aha ngaha, ni ukuza kumbaza ukuntu nitwa? Nyine nyuze hano, nari ngiye kwahirira inka ya mabuja. None kudakomeza ngo ujye kwahira? Numvisha umweyo uri kuvugiramo hano, kandi nta bantu nari nzi bahaba. Ndavuga reka nzamuke ndebe uwo muntu uri kuhakubura. Okay, nta bantu wari uzi bahaba, ariko noneho ubu ngubu hari abantu bahari, yego? Yego. Hari ikindi ushaka? Nyine nashakaga kumenya n'uwo muntu uhari. None se hano niho iwanyu? Aha niho iwacu. Mbese mwahaje ryari? Ah, hashize nk'ibyumweru 2 tuhaje. Yego. Mbese witwa nde? Ariko nabikubwiye. Wabimbwiye? Eh. Wabimbwiye ryari? Ariko se ubundi reka nkubaze, ubundi wowe uri kumbaza ngo nitwa nde, ubundi wowe uri nde? Njyewe nitwa Harimanuka. Niyo wanahanuka, ubundi se uri gukora icyo aho ngaho? Umukobwa we, waretse tukaganira tukamenyana. Erega njye nta mwanya mfite. Ikindi kandi rwose njye mba nifitiye akazi kenshi. Nk'ubu mabuja aramutse aturutse hariya akaza akambona, noneho uhagaze aho ngaho hejuru, Mana yanjye, ubwo urumva namusobanurira ngo iki? Mabuja wawe se agira amahane? Ehe, wibimbaza ibyo ngibyo, ni iby'akazi kanjye, ntabwo bikureba. Nyine warumbajije ngo nitwa nde, nitwa Jemuve njyewe. Jemuve? Eh, nanjye nkora hariya hirya, hari umumabuja ngo ariko sha mabuja ni ikintu cyiza kigira umutima mwiza, aho wagira ni ikigumba, nta mwana nari nabona. Ikigumba kandi? Eh. None si ibyo wabibwiye ni iki? Wasanga wenda abana baragiye ku ishuri, cyangwa se wenda akaba yarabohereje wenda nko kwa nyirakuru, ntawamenya. Ariko ntabwo nase yaramubajije, urabyumva? Ubwo uzi igihe tumaranye? Mumaranye si igihe kingana iki? Tumaranye imyaka, bitewe n'ukuntu ari myinshi nta nubwo nyibuka gusa, ariko nta mwana mabona, mba mbona wagira ngo nta nubwo arabyara. Mana yanjye, wa muhungu we, rwose genda ugende rwose, nanjye nshaka kujya kwikorera akazi kanjye. Ubu ngubu mabuja aramutse aje akagusanga hano byagorana rwose pe. Ariko mabuja yaguteye ubwoba? Ntabwo ari ukuntera ubwoba, ahubwo nanjye ntabwo nkunda kuba nyine mpagaze ntari mu kazi kawe. Ubwo urazi mabuja wanjye ukuntu ari umuntu mwiza, yaransirimuye ukuntu ndi igisore. Yaragusiriye? Mana yanjye, reba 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 ibyo bishatse, ibyo se Mbese nibyo urabona yaguhaye? narasirimutse. Warasirimutse rwose. Wowe urinde? Nese ubundi Urinde uri hejuru y'inzu yanjye? Nese uri- Uje kwiba ko mbona winanitse ku gipangu? Nese uri kurangiye ndi umujura? Uri none uri iki? Urakora iki hano? Nekuza. Urakora iki hano? Nicyo cyakumenya wa Nese mbwa we. ushinzwe icyo ubona imwe? Wowe we turabona. Njye Uramara iki hano? Ndekuza cyangwa nkubite? Uramara iki hano nyine? Ase wandekuza ndagucitse. Iki kigoryi, ibi bigoryi biba byaje kumara iki hano? Mabuja, ntabwo mbizi. Si ubona n'itafari yari agiye kunkubita? Uretse nzu mbone, uretse nze uraje umbone. Ibi nakubwiye ngo iki? Iki ni igice cyari gihagaze aha. Mabuja, uriya muntu ntabwo muzi. Nakubwiye ngo iki? We, Kigoryi Mabuja, imbesire. ntabwo muzi. Nakubwiye ko uyu ubu ngubu noneho uyu mwaka ugiye kumbona wanyawe. Tegura urutwe, tega vuba. Ariko mabuja, waretse Nakubwiye ngo iki? mbizi, ntabwo muzi uriya muntu, nanjye ndi kumubwira. Yarari ahakora iki? Yarari aha, ariko nanjye ntabwo nzi ukuntu Nta yahageze. soni? Ntabwo muzi, ntabwo Ibyo nakubwiye byose byaciye mu gutwi bihingukira mu kundi. Oya mabuja, ntabwo byaciye, ntabwo muzi. Uraje wowe umbone, uraje ubone ubundi we. Uri kunyumva neza wa kigoryi we? Mabuja, Waje gukora, waje gukora uburaya, waje kwiyabonesha, waje gukora iki? Abo waje gukora iki? Naje gukora. Nta soni? Waje gukora ibi ngibi, niko kazi kakuzanye? Uyu muntu ntabwo muzi. Kwirirwa gukora uburaya. Mabuja uracyahari? Ese wowe uteretwa ninde wakwirukankana? Ziba wa mbwa we, shinguka.